N'inkoni ntabwo nkoma amahanga, ahubwo ni umusudani, umugugu, nk'umushumba n'umushoferi ufite ingoyi, ufite catégorie utabanga amanyina wa nono. Yeee, burya ibutsobe hari amaronko, butsobe hari amaronko. Ndamukunda Semuhugu Tadeyuka, ruti rurerure mu batsobe. Yeee, burya nari nicaye bugorobye, icyo gihe nakunda agakumva amakuru, nuko nkumva yo kuri BBC ndetse na radiyo Muhabura, nuko numva ihabura abantu ngo bari hanze batahuke, mbyumva neza nkaneza urukano, nuko inka zirimuka zirakunga, zica kwa Mugongo na Rukabukira na Rutungu na Burindo, Nyamururu zayambutse rigabye inyezi, zica nkaha yo kwa Kagorora. Igihe nigereye ibihambwe, nuko ruteteseze isoko ry'amacupa, rutunge abazamura rutetera kinga, nuko imbonera irengerera abazayirwa, ica mu gahanda kayimatanda iwabo wa mwanzi nabambanyure, nuko mbasezeraho mbapepera, ntiburya bayi bayi, nsubiye i Rwanda ni kandi ntashye mu rwa Gasabo, ntibaryo wampamagaye mvugira naza atangire ibisigaye inyuma. Igihe nigereye ku mushaki, nterera amaso ndora mu kibaya, ariko abenshi barahirira kuko natojwe kuvuga Imana, nuko akenda nari mfite ngapfukamaho, ndagize impano urugendo rwacu, maze nkazimuka nta gihunga kuko zari zizeye iryo sengesho. Sake zahanyuze rijigije umurindi uryana muri icyo kibaya, bucya twigereye kuri Goma. Igihe nigereye ku mupaka, masanga Inkotanyi z'amarere zarimo Gasasira na Gashabuka, bakaba abana bo mu Ndinda. Nari maze imyaka 3 ntababona, nabaherukaga mbaherekeje umunsi binjira igisirikare tariki ya 1 91, nuko mbasanganira mbasekera. Igihe nashakaga kubaramutsa, ariko numva ikiniga kije kandi kivanze n'ibyishimo, nuko mbyina insinzi na Ruhatambuga, banga ko zitindagira ku mupaka ngo zitaza kuhandura ikibagarira, zica mu makona ya sepejeri mu gisa zahanyuze zitebanwa, zica kureje imihera mihigo, masanga abantu bari gutaha, bamwe baturutse iya Karehe, abandi baturutse iya Rucuro, nyamara nanjye nturutse i Masisi. Igihe nashakaga kubaramutsa, nuko inka ya Rucyahanira nkubiriza mu mwanya wo kubaramutsa, n'iburyo zakubiye ku muzi sebe yazayinyuze mu rubavu. Igihe ziroshye ku Nyundo, ingoro zirera imbere ya Keyaka, umurindi uryana muri Nyakiriba, ndamutse yimuka mu mibende zirema inama imbere ya Nkamira, zinywa imizingo zihangaje kandi ari imizingo umugezi w'igihe. Nuko bucya ari ku isabato, njya gushima, nshima Imana rugira byiza, nishimwe Imana ishobora byose, waturenze amajye n'amaza. Burya na wa musozi biruhanya tuzawambukana ubutwari kandi tuwambuke turirimba. Nuko mpindukiye dutashye, nsanga Rucyahana avuye gutata mutura, nuko asanga iyo mpumuro wambona riba nawe yazihaye igugu zirahena. Mbonye atozi minira ibanga, kandi aho baradushyingiye Nyabashumba, umubyeyi mwiza nyina wa Marita. Zirya ubwatsi bw'isuka muri Mutura, zirisha Bunjuri na Bunyombe, zirya ubugeshi buto na bukuru, zirya ibigori muri Makuriza, nuko rero ibura inzira guhinyuka inkuge yazira udusarasi, bucya zitanguranwa gutaha. Icyo gihe Mudende yari ingamba, ubwatsi bwako n'amajoro, nuko zigaba ibyite nk'abasirikari, bucya zitanguranwa gutaha. Mbonye akazuba gatoboye ijoro, nuko zihimba ubunyana bwazo, zirabona zongerwa nyabishongo, nzishora utubimbiro twanduranye dutukuza amahembe y'ishoza mihigo. Ntikandi rwaturango mu rw'imbonwi, imbonera zakubwize rurema, zindatwa ziyandikira ubushefu. Nimureke zitataguze imitazi, zirya amarende bukinanyana. Ndamutse yanyoye umusemburo imbere ya muhe, ni mu marembo arora ku rugo rwe. Mafite ishashi ishokoje neshe, numva igishoki iri kwikiringita, maze igatahira igukokereza. Nkunda kubera nyina amahirika, mfite n'ibyayi nagize imbizo, n'ubu ntirakamirwa abadongi. Iyo mbere abana ntibabibikore, haba mu bwenge n'igihagararo, kandi umwana wanyoye amata agira ingabo. Ntabwo nshaka kurambanya, nari mfite byinshi byo kubabwira, ariko ni byiza ko twubahiriza time. No mu rusengero harakenewe. Burya ni rwigereza y'intwari, duserekana ababishe rya mudasobwa, ntwari ryese umukinzi, aho nararamvuye mu ngugu za Gitarama. Burya nahuye na Ruziga ntoza, mbwira intahira z'iburindi, nanjye mbanza kumutembereza, mutera urutigu rutete mu ntunga z'ibitugu. Agiye kwiyagana asanga ryamushegeshe, aremera araboroga, ntishira amarere mukandagire. Ndi uwa Ruzirabwoba mu Ruziranyenzi rwa Nyanza, mpora nizihiwe n'umukono, mukomeza ibirindiro bya Mukina. Ababisha bakarana n'abakubiye mu rugo bandindiyemo, nabarasa ndabatatanya, ndabatinda nk'ikiraro rwitabira ntambara rwa Mudahunga. Umuheto ubuza abakinzi kwishima, narishinze mu ihindi, ndikuramwe ry'abahungu bakunda mu isesero rya Gashara, inshishiriza ibishenga musangugira ibata ku nzira. Nkurushaburira kurinda, tubwira ukuntu watambiye intore urukuba rukubanye na murashinga, naga intambara ihuye na ba Rusakara. Ndi umutwe w'intwari birangumba, ndi isonga rishita ababisha, iyo rugongesha mugabo nyir'urugero, mvuga nk'indamutsa, indore igivuga nkayibungira, nkayitabara itarahogora. Byeyi mwiza, inka zanyu zishokana inkuyo. Amen, bagushimira imfura. Ndabizi kwa Buseyi nta kintu bahaburira rwose, maze buretseho gatoya. Burya ndaje kagira neza, rukema mpunzi, nkubirakajwe n'induru n'ikebutse, rucyahana nkemba amayobo. Umuheto wanjye Sebihuga, ubonye ubwiza bukomeza ntwari, ufite umukinzi ko rusatira ntambara. Burya nicumuri baguka guhamya, sindakari banise ibishyamba ribyaye inkubane. Nabagabije uw'indongozi, abakogoto matera ubwoba, bikabuye bajya guhunga. Amanywa y'ihangu nyahindura igicuku, mbahundikiza igihu, bakubita mbamara inkubiri, mbimburana urugamba rw'umuheto. Ishyamba ry'ubwaro ndicamo inkubane, inkomane zisukiranye mu inkomero. Ijoro ryagiye gutandukana imihana, bari bihariye tuyihumurizanya inkubito, maze mbirindukana ifuruta, njya kubereka Sebasengo. Ntibawugwabiza abagerangabo, abakunyu bawugize igitaramo, abaheshi barandirimba. Songa sinihakana murekezi, ndi umukomeza atera ibirindiro bya Mukina, ubukomeza buhuriranye n'ubukatsa, usanga nabaye ingugu mu mubiri. Mwene Sambo nigaba, mbakorera ibikinizo barirenga amasika adashize, njye bari.